Ahangaha turi ni mu karere ka Nyamagabe, aho umusore cyangwa umuntu ugeze mu cyiciro cy'abagabo yaragiye kubaka urugo yifashe akica nyina amutemye. Ndagira ngo rero mbabwire ngo rero dukomezanye mubashe kuba mwamenya ati se uyu musore yabashe kuba yica nyina amuhoye iki, cyangwa se yamuhoye iki. Muri make yamaje kuba nagusesengura ngo umenye ngo habaye iki kugira ngo abashe kuba yamwica. Mbere yuko dukomeza rero bantu kandi subscribe ku channel yacu ariyo yanyu ariyo buri muntu wese, kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu binyuraho, ukandi no kunzogera rwose kugira ngo ibiganiro byose bijye ubasha kukugeraho ku gihe 5 kwa 5. Bantu banjye rero ahangaha turi ni mu karere ka Nyamagabe, ahantu aho tuzi mu murenge wa Kigoma. Aha mu karere ka Nyamagabe rero habereye icyo bita habereye urupfu, habereye impanuka ziteye ubwoba, aho umusore amakuru nabashe kuba nabaza abantu baturage baturanye nabo cyangwa bavukana nabo cyangwa ise cyangwa n'abandi bantu bose bo mu miryango. Uyu musore yari asanzwe ari umusore nyine w'umusinzi, ukuntu ataha yanyweye, ari umuntu yagize imyaka igera muri 27 ariko atarubaka ngo abashe kuba yashaka umugore cyangwa yubakira inzu yiwe areke kubana n'iwabo. Ariho byaje kuviramo rero ko yakwica nyina. Dore ikintu cyatumye rero yica nyina ni iki ngiki. Uyu musore yaje gutaha yasinze, akaba afite amazi iminsi afitanye amakimbirane n'iwabo, abwira iwabo ati jewe ndashaka gushaka umugore. Iwabo bakamubwira ati se urashaka umugore amushakira he, kubona hano ufite barumuna bawe benshi naso kandi ubona uzashaka umugore mwino nzu bikunde. Uwo musore akabwira iwabo ati jewe ikintu ushaka ndashaka ko muva muri ino nzu mukajya gucumbika, njye ino nzu nkayishakira umugore. Iwabo bakabyanga, akavuga ati reka ntabwo byakunda, ino nzu ntiyacu, nawe uzubaka iyawe nk'umwana, nawe umenye ngo ugiye kuba gushinga urugo rwawe, uramutse uje ukaba muri ino nzu yacu ntabwo bavuga ko ari urugo ushinze, bavuga ko n'ubundi washakiye iwanyu, tuzubaka inzu yawe. Umusore rero ntabyumve, akavuga ati njye ino nzu niyo nzashakiramo. Ubwo rero yaje kuza yasinze, niko nabashe kuba nabaza amakuru ndapereza neza ngo yaje kuza yasinze. Noneho mu kuza yasinze rero araza afata inuzenye umuhoro, ahita atemagura nyina, aramutema rwose, yamumaramo umwuka. Abaje gutabara bamwe na bamwe nk'uyu musore muri kubona hano kuri skin zanyu, ubona ko ku mutwe yakomeretse, yamuhushije umuhoro ku mutwe, nawe yaragiye kumwica. Ubona ko uyu musore rwose wagira ngo yatewe n'abazimu, ariko abantu bamwe na bamwe bari kuvuga ati yari asanzwe yanywa ibintu by'ibitabi n'ibintu by'ibiyobyabwenge byinshi cyane. Mbona no gushishikariza urubyiruko rwose, urubyiruko muri kunyumva, urubyiruko bo muri hose rwose mumenye yuko ibintu by'ibiyobyabwenge atari byiza, nta cyiza cyabyo. Ko nk'uyu musore yaza ko yatangwe ibyo biyobyabwenge ntabwo abashe kuba yakwica nyina kuri aka kageni. Urabona ko ibyo biyobyabwenge abantu benshi na benshi babinyweye ntabwo batekereza neza ngo bashe kuba bamenye ngo uyu ni umubyeyi we cyangwa se umubyeyi wiwe. Bane ibiyobyabwenge byari byaramukoroneje, bituma atakwibakira inzu cyangwa ngo agire ikindi kintu akora cyamuha amafaranga. Ariyo mpamvu rero yavuyemo gufungwa, ubu tuvugana yafunzwe rwose, ariko imiryango yababaye rwose, amarira ni yose. Ubu dore nk'aha ngaha ubona abantu bari mu kiriyo rwose, barimo barabafata mu mugongo, ariko nta gahinda gusa kuko nta kuntu umumama rwose ntabwo twavuga ko yarashaje, ko yaragikomeye, ariko umuhungu we rwose niwe yamwiciye. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru iteye agahinda, ni inkuru buri muntu wese atabasha kuba yakumva neza ngo ayiyumvishe, ko nanjye nabashe kuba natembera. Ni ibintu byanzonze cyane kubyumvisha, byanambabaje pe, kuko kubona umuntu w'umwana rwose yifata akica nyina rwose. Kandi ibiyobyabwenge nibyo biri gutera bino bintu. Abantu rwose banywa ibiyobyabwenge, cyane cyane urubyiruko, mureke ibiyobyabwenge kuko nta cyiza kabyo pe. Ubwo rero rwose ngira ngo mubwire ngo umuhungu ubuyobozi bwabashe kuba bwamufunga, bwamufashe, bwamujyanye kuri polisi. Ubwo agiye gukurikiranwa, ikirego cye kigiye gukomezwa. Gusa ngira ngo mbabwire ngo rero ndahangaha ku bwanyu kugira ngo mbagizaho amakuru menshi cyane agiye aba. Ahangaha twari turi rero ni mu karere ka Nyamagabe, aho habereye runo rupfu rw'umumama yishwe n'umwana wiwe. Ubwo mukomeze mukande subscribe, mujye mubasha kuba mwamenya n'ibindi biganiro binyura kuri channel yacu ariyo Iwacu TV Show.